Alo, komera sha. Komera cyane. Eho, ndaho ndakomeye, wowe se? Fuck you. Wararwaye? Yo sha, nanjye ndaho sha, ndaho n'inzara. Ka kagare kanjye ngiye kukagurisha ubu ngubu. Fuck you. Reka ngiye kukagurisha mbese urundi ko harya umuntu nyine wagize ariko wabayeho ujya. Fuck you. Cyose ni kimwe use naza yangenda natari ngiye kukagurisha ngiye nkarya. Ahubwo ikibazo ni umukiriya. None se wowe warwaye iki? Fuck you. Koko mana, ubwo burwayi bureze. Wowe no gusenga cyane, hato bwanakubirindura. Abantu buri kugenda bubabirindura muri iyi minsi, nawe ngo nguki ntushinyike amenyo usenge. Sha, nanjye sinzi, ndi gupfa kugenda mu muhanda, nta n'umuntu ndi guhura nawe ngo mubaze niba njya kugurisha hamwe mu njyama. Ego koma akinani kira. Ii, ririmo riri kungusha, mperuka kurya muri za 40. Akanyanga mu mutarama. Sawa, naribi kabisa. Ubwo ngo turi buze gusubira shumi, hari igihe twahuza mvuye kukigurisha nkakugurira n'akantu. Sawa, naribi. Akanyanga. Ubwo reka ngende, ubwo turasubira. Sawa, ubwo ngubwo reka ngende. Mva nkubwire, nari nibagiwe kukubaza, wowe bya bindi byawe bigeze hehe by'ikizamini cya permis? Wahiriye circulation? Oh, sha, bibaho nyine, ni ukwihangana, pole kabisa. Natwe twese sinubizi ko twahiye. Sawa, reka mbanze njye kukigurisha, mfite inzara nk'iyo Akanyanga mu muri za 80. Sawa, naribi. No. Akanyanga mu mutarama ndakakuro. Alo. Se sha, we ngo bimeze bitera? Sha mwana, nanjye ndaho, ndi kumwe na cya gihungu cyanjye ngo nerayo. Akanyanga. Kirakimbwira ngo ibintu byo gutereta byarakinaniye. Aya nanjye sinzi ukuntu mba nzakigenza. Reba nawe ukuntu kimaze kungana. Ubundi se muraherukana urugiheruka kukibona? Cyaragiye kiba ikintu nyine gikuriye ubusa, ngo nticyahagararana n'umukobwa amasegonda 2, ngo nta n'ubushake kigira ahari, nimba nzakivuriza hehe. Nuko nyine umuntu azapfa kukirwaza. Hari agakobwa ngo cyari cyakunze, nayo ngiye kukirebera. Kugira ngo se hari iribi tuzajya tugumya tuvugane, nta ribi umusa. Akanyanga mu mutarama ndakakuro. Sawa. Abagongo dore ngaka nari nkazanye, ni makeya, ni make. Akagare karagurishwa? Ih, riragurishwa nyine, make make. Ese wige ntabwo Rakagura. kari wowe mukuru anguriye igare. Era aka kagare ngenda kagushimira. Gurira igare maze. Uranareshya era. Aka kakantu ni Ntabwo aho bicara, ariko fasha hano, ni igare rifite uduke. Rayo se akagura. Wafashwe n'icyondo uragaterura. Era nutagurira igare, dore abakobwa bakunda ibintu by'ibinyabiziga. Dore iki gihugu cyanjye gutereta byarakinaniye. Yigo. Ndimo ndakibaye kigura akagare n'ubundi ni Cyangwa iwanyu mworoheye inama? Oya, inama iwabo barazifite, ariko Hanyuma gura igare wowe, gura igare, gura igare. Nese wowe n'uyu nguyu mupfana iki? Njye numva ngo ni igihugu cyanjye, ariko Uyu nguyu bisa nkabyo yenda wowe papa we. Nenda kuba semo Se warimo gakeya. burekurisa. Oya, abana bo se ko aribo bagira amafaranga. Iyi gare niyo ibyo bikorwa byaramwanze. Dore abakobwa b'iki gihe bashukwa n'utuntu tw'utwangwe, utuntu akanyabiziga nk'aka. Shanga ugurire igare, ntabwo uzongera kubimpa. 12. Kangurira amazu rero. Uguriye igare Leta n'uburyo kumureba barijyanye. Iri gare urashaka amangahe? Iyi ngiyi ni matabaro e, matabaro a 12, garagaza niba ari 13. Ni 13. Ni 13, ntubireba? Dore. Bashakamo amafaranga angahe? Nta, ni makeya, 40,000. Ni 40,000. 40,000 rwose ni amafaranga make cyane. Iyo buriya kugira ngo rero uyu muhungu wawe azemere, njyewe rwose 40. None se ino kupongera? Kupongere. Waba uyifashe, urumva? Nta nzara mfite, ariko ndamaze mfite. Ibyo si ibyarara. Era fata igare, ejo si tuzahuza. Buriya ukora guca muri zino nzira. Ese mubibaza gute? Uyu no muhungu agiye kugenda abanza Ureba kuri aryige, momo. Abanza yumve ukuntu rimeze. Nose iyi kopongera urayanze? Undi cyana biba kitanavuga undi. Era ufite angahe mu mufuka ngo ngongere ngurire igare? Akanyanga mu Mutara. Asa n'amafaranga aragenda nyera. Ese ikintu cy'ikigabo kigenda mu nzira n'amafaranga gifite? Aha wakuzigananga abakobwa ngo baramwana cyane. Fata igare shaka gushyira 20,000, 20,000. Cyane bushake. Oh, reka mubwire, yangurize njyewe kugira ngo Ibyana by'ubu byabaye ubundi uvuga umugabo ngo gushyiraho amafaranga. Cyane bushake agira shaho ngo abakobwa barabati. Ndagira ahantu njya kwigurira. Ubundi ugira ubushake. Ndagira ahantu njya kwigurishiriza igare, mwana. Hari ukuntu bijya bigenda. Ibyo ubushake bwanyu mubijyane, iyo mubijyane. Mu gitondo se biragira ikirahagarara agakobwa rero ubwo ngubwo n'ubuyoga bwawe. Kagura igare ujya gutereta urigendeho. Urarigura ufite angahe? Yangurize. Muguriza se ahubwo mbura. Akanyanga mu Mutara. Umwana wanjye, iki gihugu cyanjye rero nta mafaranga gifite. Reka tutakugoye, ikomereze. Ikomereze wa muhungu wanjye rero. Reba iri gare, uretse ibintu bikora. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Sikarigaragisa 16. Iyi ngiyi uranayikunze. Reba hano mu mahembe, reba hano, uvuga ngo iyi ngiyi do. Uritwara uko ubishaka. Bivuze ngo abakobwa yazajya batwara hano. Uko ari kata. No mo hano. Byashoboka ko n'umukobwa ariko wazajya umukata. Namwe mwamuzana ni heza handi bagura amagare. Hari ibihugu duhuriye aho bibiri epfiyo biri aho ngaho no muri Bibaza ibintu by'amagare. Ngo barashaka kugura utugare, utuntu oya n'utwo kugura bisanzwe. Sundi iryo gare urarihuye? Akanyanga mu Mutara. Waba uraye se? Gurisha igare, gurisha igare, gurisha igare. None se umva se, dusigira iryo gare, njye nkaba nguhaye kino gikapu. Mwaguhaye kino gikapu ukadusigira iryo gare. Iki gikapu ni kibi cyawe se? Akutse njye wakiguhaye. Bagutwaye igikapu cyacu ureba. Oya, ntabwo ari icyawe. Ngo reka mufashe igare muwe. Mufashe igare tubaze tuganire. Hano murakora, ariko. Ariko se Akuse mwabagabo. Harya twazanye igikapu? Mwakizanye mwokagira Imana cyangwa kuko Igikapu cyangwa uduhe igare. Njyewe iri gare ntanarikunze, iri gare ntarikunze. Fata igare sha. Apfa cyihorere, batagukubita nta n'urubaraga wigira. Jyana amagare yawe tu wangegera. Jyana amagare yawe tuzigurira izacu sha. Sawa. Amafaranga se? Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Meze mute? Meze neza. Hari umuntu wari unyohereje aha ngaha. Imboga zirizanye abakiriya baba we. None se imboga nazo mfite. Akagare. None se Kagare ko ni na keza. Mvuye hariya ruguru. Hari igihe Imana ikubwira ko ugenze neza. Mwungurire igare, igare abantu bashaka kongereka ngo kupungure ngo nuza ngo Igare n'undi ryagenewe abangaba. Barandagiye ngo hari abantu ngo bashaka igare bambaye ngo agasengeri k'umweru. Ni mwebwe? Twakagura, twakagura. Nawe genda. Gende, gende. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Se rya soko. Namwe murahita mushaka kuzungukamo se? Namwe Twakagurisha murahita da. mushaka guhita muzungukamo mujye muzungukamo. Twakagurisha. Nze kugurisha igare ryanjye nyine. Ndugura igare. Ntabwo murimo abakiriya. Akanyanga mu Mutara. Sinabwo mugiye kugura igare. Hari ntabwo ari wowe wa mbere naba nkubise wizanye gutya. Ibintu nk'ibi Ntabwo ari rwose wowe wa mbere nuko naba nkubise nabikubita. gutya. Nkubita se umora iki kandi ku byanjye se ku igare ryanjye? Dore Ay, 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 ay. Yamisha. Akagare rwose ni kazima pe. Rero ni ukumukubitwa, ni ukumukubita. Ku byanjye ku igare ryanjye. Warikuye ese? Warikuye. Azwe nayo igare ntabwo ari iryanjye kandi. Ese igare ntabwo ari iryanjye. Aka kagare wagakura keza gutya. Eh? Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Mukubite sha, mukubite. Mukubite wenda umwice. Mukubite, gikubite, gikubite rwose. Mukubite uwo musenzi. Mukubite wenda umuhabe. Reka abantu nuko barengwa. Nuko barengwa. Muhane, muhane, muhane. Muhane, muhane. Uretse nkwereke. Ako Ubuse nyine muri mwigira. Rekura igare musenzi. umva wa muginga. Rekura iryo Igare gare. ushaka gutwara uzana narikuye. Igare mbizane ngo biguruge bizagura. Umuginga arafata Igikapu cyanjye ngewe. Rekura, rekura. Urikinisha ku buryo wibagiwe aka kanya k'iri gare uridusangana hariya. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Niza mwana, niza fone nkwereke. Rekura musenzi. Rekura igare, rekura igare. Umva wowe, wowe, wowe. Yolo. Yego Jean Claude. None se ko none aha ngaha mbonye imari intunguye waretse nkakagongagagura. Oya ntabwo ari moto, ni akagare k'akadarayeri niba ngo ni pigisi. Mubwira guhe mirongo ushaka. Urampamo nka 80. Icyo ni ikigoryi cya kindi. Mirongo ine nshaka. Urumva? Ni nka 80, ni akagare ka darayeri. Data ni 40 nshaka, igare nashaje. Ni ikigoryi kiri kuncaho mwana cyumvishe bya bintu byitesha mutwe. Oh, noneho ubwo reka nze Nagira ni 40. umutwe w'umuntu se Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Nabyo usigaye ubikora se kandi nta nawuca, ariko njye buriya nta mikino ngira, ariko kumuca umutwe bikananira. Umutwe nawuca nkawuzana rwose, nkawuzanira n'iryo gare ukayamira rimwe n'ubundi. Umutwe w'iterabwoba. Gifite umusatsi, ibintu by'ibigoyi bisa nk'umukara ukuntu. Nibyo baba bashaka ya ubwo ndazana igare n'umutwe we. Mubwire ko rega ko udutwe tw'abantu kuduca biroroha kurusha inyamaswa. Ya ubwo sawa, urabona nkugezeho mu kanya nk'aga saa 8. Ntabwo ari igare gusa tugiye gutwara. Mbabare igare mugana igare ryanjye. Jean Claude abwiye ko ashaka ngo n'imitwe y'abantu. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Mwambabariye kuko mwukagira Imana mukansubiza igare ryanjye. 40 bari barimo. Ari ukuguca umutwe twawutwarana n'igare byose tukabiryamo. Ese mwamaye igare ryanjye? Mwamaye igare ryanjye. Darayeri yanjye ikinyamitende cyanjye. Banza baje kumva ari ukuguca umutwe twawutwarana n'iri no kugutwara igare ryonyine dukora iki? Mbize byose mwabyore mukama igare ryanjye. Cya byose tubitware n'umubiri wawe bazanawuvure wawe. Muba mwambura abantu ubundi byajyaga Twakubajije, twagwitishijemo, urahitamo iki? Ubundi wamutunganyije ukamenya ngo umuciye umutwe twawutwara. Udutwe ugasanga turabuze. Akanyanga mu Uhitamo se mutara twigende. Nimujyane igare ariko ubundi mujyane igare. Uransunitse. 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 Akanyanga mu mutara Uravuze. Gataramagara. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. No, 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 no. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. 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 Yori yarakunaniye, ntabwo njye nzongera kwitwa siko saka. Ariko noneho ubu ngubu Isuka nk'agatoro. noneho ndamutse mbonye Wese noneho nahita mbimubwira noneho. Hari ikintu cyo kandi wese bibite byawe. Meze muteze. Nakupongera wahemeye. Akira, akira, akira kupongera. Ntabwo barinyaze bambona ngo Mvuye. Barabara ari kwatse. Ntabwo ngo mwana uyu mwaka umurampinga n'imirarinyage. Baguhanga, baguhanga. Barankubise barigenda. 40 se baramuhaye yashakaga? Hari abantu batubwiye ngo baguhaye 80. Birayi nyambuye umuntu awuganda ngira kwa mudugudu inanga. Ariko rero reka tujye tuvuga imbwa mu mazina yazo. Hari kupongere baguhaye. Uyu ngiye ikizo ko bankubise imigeri bambuye. Njye ko nari nayiguhaye ukayanga, nkanakubwira ngo ejo nzayaguha. Nari ngiye kurigurira umwana wanjye, mbonye nawe akomeje kuba imbwa, birarangiye. Bigenze bite se rugo? Narwo ruragiye rukajya rumera ngo Ruramaze ubwo batarukubize ngewe. Muri ibigoryi ki? Nta runtu umuhe rwambaye umupira w'umweru n'agasenge ko mu ruhu. Biriya bihugu bibiri duhuye se. Reka rero mbabwire, mva mbabwire, mwebwe babiri muri ibigoryi kimwe, mwisungane mujyane wakibwa we, ntabwo nzongera kujyana nawe paka warubwa we tujyana asanga bare wakibwa we. Nawe genda igare ryawe urikibwa nawe nta kigenda cyawe.